Minota mike tugiye kuba dusenga, ariko turaganira ku ijambo ry'Imana gato cyane, hanyuma dutware umwanya wo gusenga. Igihe cyose ufata umwanya uhamagara Imana, ubwira Imana, Imana iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo irikomereshe ibimenyetso n'ibitangaza, kandi icyo umutima wifuza kubona ugomba kukibona mu izina rya Yesu. Turi ku ijambo rivuga ngo iki cyumweru ngo iki ni igihe cyawe. Ese igihe cy'umuntu wizera ko kijya kigera? Ese igihe cy'umuntu kigera ryari? Utekereza ko igihe cyawe ari ikihe? Ubundi iyo uri mu kugeragezwa cyangwa se hari ibintu uri gucamo mu buzima buruhije ubuzima bwawe, icyo gihe ni uko Imana ibizi neza igihe igomba gukorera ibitangaza byayo. Rero ndashaka kubwira ngo mwene data udukurikiranye cyangwa se ugiye kudukurikirana cyangwa se uzumva iyi pate y'iri jambo, Imana izakugirira neza kandi izaguha umugisha. Rimwe na rimwe iyo duhura n'ibibazo dusa naho Imana itatuzi, dusa naho Imana dutereranye. Rimwe na rimwe hari aho Yesu yasinziraga abantu bagatekereza ko atabitayeho, ariko Yesu akabakebura akavuga ngo ariko kwizera kwanyu kwagiye hehe? Aka kanya muribagiwe, kuko Imana yacu niyo kwizerwa kandi ni Imana ishobora byose, nta na kimwe kinanira, irihagije kandi urukundo rwayo ni rugari mu buzima bwacu. Reka nkubwire, uwo muraba urimo, ibyo bigerageza urimo, hari igihe bizarangira, hari igihe bizashira. Igihe cyawe nikigera Imana iziyerekana kandi Imana izigaragaza mu izina rya Yesu. Mana, turagushimiye, umugisha rino jambo, umugisha Mwami bagiye kuryumva mu izina rya Kristo, kubera ko Mwami twizerera mu bitangaza, kuko iyi ni isaha y'igitangaza. Mana, twizera ko washobora guhindura ubuzima bwacu, Mwami Imana, bukaba bushya, uturemere ubuhamya bushya, kandi Imana utwigaragarize, utwiyereke, kuko uri Imana igira neza kandi ukuri Imana ikomeye. Izina ryawe rishimwe kandi rihabwe icyubahiro Mwami. Uri igitangaza kandi ugira neza, ntawe uwanye nawe ndetse nawe usa nawe byiringiro bizima. Ubuntu bwawe no gukomera kwawe bikomeze kwaguka kandi ukomeze kuducindishiriza mu izina rya Yesu. Mwami, turasenze kandi turizeye mu izina rya Kristo umwami wacu, amen. Imana ibaho umugisha, Imana ibagirire neza. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Mariko ibice 4, turahera ku murongo wa 35. Haranditswe ngo kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati twambuke tujye hakurya. Basiga abantu bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo. Nuko ishyuheri y'umuyaga iraza, umurabo wisuka mu bwato bigeze aho bwenda kurengerwa. Yarasinziriye aryamye ibwerekeza, yiseguye umusego. Baramukangura baramubaza bati mwigisha, ntubyitayeho ko tugiye gupfa? Akangutse acyaha umuyaga, abwira inyanja ati ceceka utuze. Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Haleluya. Yesu iyo ahagurutse, Yesu iyo aje, ategeka ibihe, ategeka imiraba, ategeka buri kintu cyose kigaca bugufi kandi kikamwumvira. Uwo muraba urimo, ibyo bibazo urimo, hari umwe gusa witeguye kuza akabicecekesha, akavuga ngo bituze, biceceke, birangire. Yesu iyo avuze gusa ngo birarangiye, bigomba kurangira. Nuko Yesu ngo arabyuka ngo acyaha umuyaga ngo uratuza, ariko ngo bari batatse ngo aravuga ngo Mwami, ntabwo ubyitayeho, ntabwo ubona ko tugiye gupfa? Ngo arangije arabyuka acyaha umuyaga. Iri jambo ndarikunda. Yesu niwe utegeka ibihe. Ibihe urimo uyu munsi bisa nkaho bikuzengurutse, bisa nkaho ari urugamba rukomeye ku buzima bwawe. Yesu wenyine gusa niwe waturisha uwo muraba. Iyo avuze ngo genda, baragenda. Yavuga ngo muhagarare, bagahagarara. Yavuga ngo birarangiye, bikarangira, kuko niwe utegeka ibihe, ni umwami w'abami. Haleluya. Reka nkubwire ngo igihe urimo uyu munsi cyangwa ibisa naho bikuzengurutse, ibisa nkaho ari urugamba imbere y'amaso yawe, Ndakubwiza ukuri, hari igihe bizarangira, hari igihe bizatuza, hari igihe bizaceceka, hari igihe bizarangira, kuko utegeka ibihe arahari. Hari umukozi w'Imana nkunda, Habakuki. Yagiye imbere y'Imana ngo ajya gusenga, arasenga, ngo arangije Imana iramwiyereka, Imana iramwigaragariza, itangira kumubwira iby'igihe, itangira kumubwira ibigiye kuba, itangira kumubwira ibigiye kuzabaho. Habakuki ngo arishima, ngo aranezerwa. Haleluya! Imana iramubwira ngo ibyo weretswe n'ibyo ubonye ubyandike ku rukuta kugira ngo ubibonye wese abyitondere. Ariko Habakuki ngo arangije aravuga ngo: "Mwami, aha sinzahava, ngo nzajya ndangaguza, nzitegereza, ndebe hirya no hino, numve icyo Uwiteka ambwira." Haleluya! Nzahagarara, nzaguma kuri uyu munara, numve icyo Uwiteka avugana nanjye. Reka nkubwire, isaha yawe izagera, igihe kizawe kizagera, umunsi wawe uzagera, ibyo wifuza uzabibona, kuko uwo kwizerwa arahari kandi ukora arahari. Wa wundi uvuga ngo bizaba azabisohoza, wa wundi uvuga ngo bizakunda azabirema, kuko ni Imana yihagije, ni Imana ishobora byose, ni Imana ihambaye, ni Imana ikora ibikomeye, ni Imana yo kwizerwa, ni Imana igira neza. Birashoboka. Imana yashobora guhindura ubuzima bwawe, Imana yashobora kugira icyo ikora, Imana yashobora kugira icyo irema, Imana hari ibyo yahindura mu buzima bwawe kandi birashoboka, kuko ni Imana yihagije, ni Imana yo kwizerwa, ni Imana ikora ibikomeye, ni Imana ishobora byose, ni Imana ihambaye, ni Imana igira neza, yuzuye ubuntu, yuzuye ubutware, yuzuye ubushobozi. Reka nkubwire, birahagije yuko Imana nyirizina, yuko Imana yo kwizerwa yavuga ijambo rimwe ku buzima bwawe, Imana ikagaragaza ibyari byaratambutse, Imana ikagaragaza ibyari byaribagiranye. Wowe wasaga nk'aho uri inyuma y'abandi, Imana ikagushyira imbere, kuko ni Imana ikomeye. Zaburi 16 umurongo wa 8 haravuga ngo: "Namushize imbere, nicyo gituma umutima wanjye uzatuza, ngo kandi ntabwo nzanyeganyezwa, kubera ko namushize imbere." Ese ninde washize imbere? Ibihe byawe biri hehe? Igihe cyawe gishize hehe? Nushyira ibihe byawe mu Mana, Imana izakwigaragariza. Nushyira ibihe byawe mu Mana, Imana izakwiyereka. Nushyira ibihe byawe mu Mana, Imana iriteguye kugira ngo igire ibyo ihindura, kugira ngo igire irema ku buzima bwawe. Imana iriteguye kugira ngo igire icyo ikora. Niyo yonyine gusa ikora ibitarondoreka, niyo yonyine gusa ikora ibyo abantu batamenyereye, niyo yonyine gusa yihagije mu buzima bwacu. Reka mvugane n'umuntu udukurikiranye aka kanya, reka mvugane n'umuntu uduteze amatwi, reka mvugane n'ubuzima bwa buri muntu. Imana izi saha izahindura ubuzima bwawe, Imana izi igihe izakorera ubushake bwayo ku buzima bwawe. Haleluya, Imana ishimwe. Umubwiriza 3 ku murongo wa 1 ngo hari igihe n'igihe cyacu, ngo hari igihe cyo guseka, ngo hari n'igihe cyo kurira. Imana izi igihe nubwo usa nkaho hari ibintu biboshye ubuzima bwawe, ariko hari igihe Imana yiteguye gutegeka, hari igihe Imana yiteguye kurema, hari igihe Imana yiteguye kugaragaza ku buzima bwawe. Ndakubwiza ukuri, Imana irahari kugirira neza, Imana irahari kugutabara, Imana irahari kuguha umugisha, Imana irahari kukuzamura, Imana irahari kugushyigikira, kuko ni Imana isubizamo intege abarambiwe, ni Imana ikora ibitaboneka, ni Imana irema ibidahari bikagaragara. Iyo igihe cy'Imana cyageze, uko byagenda kose ibintu biva imbere. Iyo igihe cy'Imana cyageze bidukurwa imbere, inyanja zituva imbere, imiraba igahagarara, ibintu byose bigatuza, igihe cy'Imana kigakora kigatambuka. Haleluya! Nubwo usa nkaho uri wenyine, reka nkubwire ngo ntabwo uri wenyine. Nubwo usa nkaho wumva bagutereranye, ariko ndanyangubwiza ukuri, Imana irahari ku bwawe, yiteguye kugushyigikira, yiteguye kugirira neza, yiteguye kukuzamura, yiteguye kuguha umugisha, yiteguye kugutsindishiriza, yiteguye gukora ibikomeye mu buzima bwawe, kuko ni Imana yo kwizerwa, ni Imana ishobora byose, ni Imana ihambaye, ni Imana ikomeye, Imana igaragaza igihe cyawe, Imana ibisobanure, Imana ibitegeke, Imana ibishyigikire, Imana ibireme mu izina rya Kirisito w'i Nazareti. Imana igaragaze kubaho kwayo mu buzima bwawe. Igihe cyawe cyatambutse, Imana ikigarure. Ibyawe banyazwe, Imana ibigarure mu izina rya Kirisito, kubera ko Imana yacu ni Imana yo kwizerwa, ni Imana ihambaye, ni Imana ikora ibikomeye. Haleluya, Imana yacu ishimwe. Ngo ni uko ishyuheri n'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu nyanja, ngo kugeza aho ubwato bwenda kurengerwa. Ngo barangije barataka, ngo baravuga ngo: "Mwami, ntabwo ubyitayeho, ntabwo ubyitayeho, ntabwo ubona ko tugiye gupfa?" Haleluya. Yesu, igihe cyawe ntabwo kiragera cyo gupfa Imana itarasohoza ibyagusezeranyije, Imana itaragira icyo ihindura ku buzima bwawe, Imana itaragira ibyo irema ku buzima bwawe. Urifusha ujya hehe? Igihe cyawe ni kimwe, data, kandi Imana igomba kugisobanura mu izina rya Kirisito. Babandi bavuze ngo ntibizakunda, babandi bavuze ngo ntibizemera, babandi bavuze ngo Imana yaragusize, babandi bavuga ngo Imana yaragutaye, babandi bavuga ngo Imana yarakuretse, Imana irari ku bwawe, Imana irari ku bwawe, Yesu arari ku bwawe, Imana irari ku bwawe, Imana irari ku bwawe, Imana irari ku bwawe, Yesu arari ku bwawe. Izakugirira neza, izagutabara, izakwiyereka, izakwigaragariza. Igihe cy'Imana gitegereze. Reka nkubwire impamvu uyu munsi ubona ugeragezwa, impamvu uyu munsi ubona iburyo n'ibumoso bagukoba, impamvu uyu munsi ubona usa nkaho uri wenyine, ni uko igihe cyawe kitaragaragazwa. Igihe cyawe nikigaragazwa, bazaza bishimane nawe, bazaza bagutega amatwi, nurangiza ubabwire, ubahe ubuhamya. Bazaza bagutega amatwi, ubabwire ineza y'Imana. Bazaza bagutega amatwi, ubabwire uburyo Imana igira neza. Bazaza bagutega amatwi, haleluya, ubabwire uburyo Imana ari urukundo, ubabwire uburyo Imana ari Imana irema ibihe, ubabwire yuko Imana yacu ari Imana ikorera mu gihe cyayo, ari Imana ikorera mu gihe cyayo, ni Imana y'inyegahunda. Reka nkubwire, iyo ntambara izatuza, iyo murabuza uzarangira, iyo shuheri izarangira. Ibihe by'Imana nibiza ku buzima bwawe, uzirukanka, uzanezerwa, uzishima, uzakomera, uzatsinda. Imana izakurwanirira, yiteguye kurwanirira, yiteguye kuzindishiriza, yiteguye kugirira neza mu izina rya Kirisito. Haleluya. Ibyo bigeragezo urimo, urugamba rugiye kurangira. Izo ntambara urimo, ibyo bigeragezo bigiye kurangira. Igihe uri muri kugeragezwa, Imana igiye kuzana ikindi gihe ku buzima bwawe, kuko ni Imana yuzuye imbabazi, ni Imana yo kwizerwa, ni Imana ishobora byose, ni Imana yo kwizerwa, Imana yaremye igihe cya Hana. Imana ishimwe cyane. Hana igihe kimwe yabaye hari ingumba, ariko igihe kimwe cya Hana Imana igaragaza, Imana yamuhaye umwana w'umuhungu. Rimwe, igihe kimwe Yosefu yabaye mu nzu y'imbohe, ariko ikindi gihe Imana igaragaza ari ibwami. Igihe kimwe Morodekayi yagaragara ku irembo ry'umurwa, izuba rihamwicira, imvura ihamunyagirira, ariko igihe kindi Imana imugaragaza ari ibwami mu izina rya Kirisito. Haleluya. Igihe kimwe Dawidi yari mu ntama, yaragiraga intama, ariko ikindi gihe Imana imugaragaza yambaye umwambaro w'ubwami. Uko niko nawe Imana igiye kunyuranya ibihe ku buzima bwawe, uko niko Imana igiye kurema ibihe byawe ku buzima bwawe, uko niko Imana igiye gusobanura ibyawe mu izina rya Kirisito. Reka nkubwire aho dukurikiranye, sinzi urugamba uri gucamo, sinzi. Inzira uri gucamo niba ifunganye cyangwa idafunganye, sinzi imisozi wurira, sinzi urugamba rukugarije muri iyi minsi, ariko reka nkubwire, igihe cyawe ni iki. Mu izina rya Kirisito, umunsi wawe ni uyu wo kwishima, umunsi wawe ni uwo kunezerwa, igihe cyawe ni iki cyo kunezerwa. Mu izina rya Kirisito, Imana igira ibyo ihindura, Imana igira ibyo irema, Imana igira ibyo igaragaza, Imana igira ibyo isobanura. Mu izina rya Kirisito w'i Nazareti, imbaraga z'Imana, kugira neza kw'Imana, mu izina rya Kirisito, kwambara ubuzima bwawe. Haleluya! Wararenganye, haleluya, waratotejwe, ariko reka nkubwire, ntabwo uzapfa, uzarama kugira ngo uvuge imbaraga z'Imana. Ntabwo uzapfa, uzarama kugira ngo uvuge icyubahiro cy'Imana. Ntabwo uzapfa, uzarama kugira ngo nawe uzabwire urukundo rw'Imana babandi bagusekaga, babandi bavuga ngo byararangiye, babandi baraguteze amaso bavuga ngo birarangiye, bavuga ngo biraheze. Ariko reka nkubwire, iki ni igihe cyawe. Imana igiye kukuzura, Imana igiye kugutsindishiriza, Imana igiye kukwiyereka, Imana igiye kukwigaragariza urukundo rw'Imana, kugira neza kw'Imana. Mu izina rya Kirisito, ugiye kubona ukuboko kw'Imana, ugiye kubona kugira neza kw'Imana, ugiye kubona ubuntu bw'Imana, ugiye kubona urukundo rw'Imana, ugiye kubona mu izina rya Kirisito icyubahiro cy'Uwiteka Imana. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya! Imana ikwishurire, Imana ikwigaragarize, Imana ikwiyereke. Imana mu izina rya Kirisito isobanura ibyawe. Wowe urengana, wowe ucitse intege, wowe usa naho utereranywe, wowe usa naho nawe ukwitayeho, wowe usa naho uri wenyine, humura, ntabwo uri wenyine. Mu izina rya Kirisito, haleluya, Imana izakwiyereka, Imana izagutsindishiriza, Imana izakwigaragariza. Izina rya Kirisito, Imana izakugirira neza, uzabona ukuboko kw'Imana. Tugiye gusenga, wakira igitangaza cyawe, wizere ko Imana irema igihe cyawe muri aka kanya. Reka nkubwire, twizera mu Mana y'ibitangaza, twizerera mu Mana ishobora byose. Umva, gukora kw'Imana ntabwo bifata umwanya, ntabwo bifata igihe. Haleluya! Ahubwo twebwe dutinda twibaza ngo ese Imana irabikora, ese Imana buriya yabikora? Ndagira ngo nkubwire ngo Imana yabikora, ndagira ngo nkubwire ngo Imana irabishoboye. Mu izina rya Kirisito, iyo igihe cy'Imana cyagaragaye, iyo igihe cy'Imana cyaremwe, Imana ishimwe cyane, ibintu byose byikubita hasi, ibintu byose bigahungabana, kubera ko umugambi w'Imana wamaze kuremwa, igihe cy'Imana cyamaze kuremwa, igihe cy'Imana cyamaze kuza. Ntabwo bifata umwanya, ntabwo bitwara igihe. N'aka kanya Imana hari ibyo yarema, n'aka kanya hari icyo Imana yasobanura, n'aka kanya hari icyo Imana yagaragaza, n'aka kanya hari ibyo Imana yakora ku buzima bwawe. Ntabwo uri wenyine, nshuti y'Imana. Ntabwo Imana yakuretse, nshuti yanjye. Ntabwo Imana yagutereranye, nshuti y'Imana. Imana irahari, yiteguye kukumva, yiteguye kumva ibyo uyibwira. Mu izina rya Kirisito, ngo amatwi yayo ntabwo yazibye ngo ananirwe kumva, n'amaso yayo ntabwo yahumye ngo ananirwe kureba, ngo ahubwo gukiranirwa kwacu ngo niko gutumye Imana idutera umugongo. Nuhindukirira Imana, Imana izaguhindukirira. Imana ishimwe cyane. Nuhindukirira Imana, Imana izakwiyereka. Nuhindukirira Imana, Imana yiteguye gusobanura ibyawe. Haleluya! Mpera Imana icyubahiro. Imana yiteguye gusobanura ibyawe, Imana yiteguye kugaragaza urukundo rwayo, Imana yiteguye kugira ibyo irema mu buzima bwawe. O Jehova, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye, uri Imana ishobora byose. Mana, turasenze, Mana, turakwizeye, Mana, turakwiringiye. Mu izina rya Kirisito, Mwami Imana nyiringabo, duhamagaye izina ryawe, duhamagaye imbaraga zawe, duhamagaye ubuntu bwawe, duhamagaye icyubahiro cyawe. Mana, uri Imana ikomeye, uri Imana isumba byose, uri Imana igira neza, uri Imana yo kwizerwa. Mu izina rya Kirisito, Mwami Imana, wavuze yuko nituguhamagara uzuva uri mu ijuru, Mana, ukadutabara. Wavuze yuko nituguhamagara, Mana, uri mu ijuru, uzumva kwinginga no gusenga kwacu, Uwiteka Mana, turashaka kubona ukuboko kwawe, turashaka kubona ukuboko kwawe, turashaka kubona kugira neza kwawe mu izina rya Kristo. Mwami Imana Nyiringabo, hari ibyo twarambiwe, hari ibyo twahaze, hari ibyo tudashaka, tutagikeneye kumva. Mwami Imana Nyiringabo, hari ibyo turambiwe mu buzima bwacu, hari ibyo tutagishaka kumva amatwi yacu mu izina rya Yesu. Abadukoba Mana, baturwanya, abavuga ngo Imana yaradutaye, abavuga ngo Imana yaraturetse, abavuga ngo Imana yaradusize, bavuga ngo umugambi w'Imana watuvuyeho. Ariko Mwami Imana, uyu mugoroba twongeye kwizerera mu mbaraga z'ibitangaza, uyu mugoroba twongeye kwizerera mu mbaraga z'ubuhanuzi, uyu mugoroba twongeye kwizerera mu buntu bwawe Nyiringabo mu izina rya Kristo. Mwami, aka kanya, mu munota umwe wakora, mu isaha wakora, manota wakora mu izina rya Kristo. Hari umuntu wahindurira ubuzima, hari umuntu waremera igitangaza, hari umuntu wagirira neza, hari umuntu waha umugisha, hari umuntu warwanirira, hari umuntu Mana wakwitaho, hari umuntu Mana wahembura mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Byiringiro bizima, gitere cy'amahanga, Mana ikomeye, Mana ihambaye, Mana ishobora byose, Mana yo kwizerwa, Mana ikora ibikomeye, Uwera Mucunguzi, Uwera Byiringiro bizima, Uwera Mutangabugingo, Uwera Mana ikomeye, Uwera Mana ikomeye, Uwera Mana ihambaye, Uwera Mana ishobora byose mu izina rya Kristo. Mwami Imana Nyiringabo, ndakwinginze, ntutwime mu maso hawe Mana, ntutureke Mana, ntudutererane mu izina rya Yesu. Mana, ndasenga ku bw'abo barengana, Mana, ndasenga ku bw'abo bari kugeragezwa, Mana, ndasenga ku bw'abo Mana basa nk'aho ari bonyine, Mana, ndasenga ku bw'abo Mana basa nk'aho bababaye. Uwiteka Imana, ubatabare Mana, ubaruhure Mana, ubagirire neza Mana, ubarwanirire, ubahe umugisha Mana, ubiyereke Mana, ubigaragarize ikiganza cyawe, ukuboko kwawe, imbaraga zawe Mana, icyubahiro cyawe Mana, ubuntu bwawe Mana, kugira neza kwawe Mana mu izina rya Kristo. Mwami Imana Nyiringabo, urengera ubwoko bwawe, urengera abana bawe Mana, ubatsindishirize Mana, ubiyereke Mana, ubigaragarize mu izina rya Kristo. Uri Imana yuzuye ubuntu, uri Imana yuzuye imbaraga, uri Imana yuzuye ubutwari, uri Imana yuzuye ubushobozi mu izina rya Kristo. Urakiranuka Mana, ugira neza Mana, urahambaye Mana, urashobora Mana, ugira neza Mana, uri igitangaza Mana, urashobora Mana, uri uwo kwizerwa Mana mu izina rya Kristo. Uwiteka Mana, ndakwinginze Mana, ndakwinginze Data mu izina rya Yesu. Ibihe byanjye Mana ubihindure, ibihe byanjye Mana ubigaragaze, ibihe byanjye Mana ubisobanure mu izina rya Kristo. Mana turakwizeye, Mana turakwizeye, Mana turakwiringiye, turakwizeye Mana, turakwizeye Data mu izina rya Kristo. Imigambi y'ababisha, imigambi y'ababi, imigambi y'abagambanyi, imigambi y'abakobanyi mu izina rya Kristo yose turayitsinda, yose turayamaganye mu izina rya Kristo. Turavunagura, turarimbura, turasenya, turakubita hasi buri mwuka wose, buri imbaraga zose, buri badayimoni bose mu izina rya Yesu. Abakurambere, abaturwanya, abatunaniza mu izina rya Kristo, turarimbura, turasenya, turavunagura mu izina rya Kristo. Mana rema ibitangaza. Uwiteka Mana, zibura amasoko, amasoko yacu yazibye Mana, yazibure, yazibure Mana, yazibure Data, yazibure Nyiringabo mu izina. Haleluya, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye, uri Imana ishobora byose, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana ikora ibikomeye mu izina rya Kristo. Byiringiro bizima, gitere cy'amahanga, Uwera Mana ikomeye, Uwera Mana ihambaye, Uwera Mana ishobora byose mu izina rya Yesu. Mana ntituzakuvaho, Mana ntituzakureka. Uwiteka Mana, uri Imana ikomeye, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana igira neza, ntituzakuvaho, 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 ntituzakureka, ntabwo tuzakureka. Uri Imana urahambaye, uri Imana urashobora, uri Imana ugira neza, uri Imana uri uwo kwizerwa, uri Imana urahambaye, uri Imana urakomeye, uri Imana uri igitangaza, uri Imana urashobora, uri Imana ugira neza mu izina. Izina rya Kristo, byiringiro bizima, gitare cy'amahanga, Mana y'amasezerano, Mana y'imbaraga, Uwera wa Isirayeli, Uwera Mucunguzi, Uwera Mutangabugingo, mu izina rya Kristo, Mwami wanjye, ubisobanure Mana, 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 ubigaragaze, ubigaragaze Data, ubigaragaze Mana, ubigaragaze Nyiringabo, ubigaragaze Mucunguzi, ubigaragaze Mwami w'aba, ubigaragaze byiringiro bizima, mu izina rya Kristo. Mana ikora ibikomeye, Mana ikora ibitangaza, Uwera Nyiringabo, Uwera Mana ihambaye, Uwera Mana ishobora byose, Uwera Mana ikora ibikomeye, mu izina rya Kristo. Mana tabara, rengera abarengana, rengera abarengana, Mwami Mana Nyiringabo, mu izina rya Kristo. Mana rengera, Mana barengana, barengere Data, barengere Mana, barengere Data, barengere Nyiringabo, barengere Mucunguzi, barengere Mwami w'aba, barengere byiringiro bizima, mu izina rya Kristo. Akira igitangaza cyawe, akira igitangaza cyawe, ndavuze ngo akira igitangaza cyawe, akira igitangaza cyawe, mu izina rya Yesu. Niwizera uyu mugoroba urakira igitangaza cyawe, niwizera uyu mugoroba, mu izina rya Kristo, urinjira mu bihe byawe, mu izina rya Kristo. Byose birashoboka kandi bishobokera abizera, mu izina rya Kristo. Yaravuze ngo nimwizera ngo muzabwira ngo n'umusozi ngo nushinge kutabwe mu nyanja, mu izina rya Kristo. Uwo musozi turawukuraho, ibyo bibaya bikurweho, mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Mana ishobora byose, byiringiro bizima, gitare cy'amahanga, Mana ihambaye, Mana ikora ibikomeye, byiringiro bizima, gitare cy'amahanga, Uwera wa Isirayeli, Uwera Mwami w'abami, Uwera byiringiro bizima, Uwera Mucunguzi, Uwera Mutangabugingo, Uwera Mana ikomeye, Uwera Mana ihambaye, Uwera Mana ishobora byose, Uwera Mana ikora ibikomeye, Uwera Mana yo kwizerwa, mu izina rya Kristo. Mwami w'abami, duhembure Data, duhembure Nyiringabo, duhembure Mucunguzi, duhembure Mwami w'abami, duhembure byiringiro bizima, mu izina rya Kristo. O Jehova, Uwera wa Isirayeli, Uwera Mwami w'abami, Uwera byiringiro bizima, Uwera Mutangabugingo, Uwera Mana yo kwizerwa, Uwera Mana ihambaye, Uwera Mana ikomeye, Uwera gitare cy'amahanga, Uwera Mana ishobora byose, mu izina rya Kristo. Turacecekesha amajwi y'umwanzi, turacecekesha amajwi y'abadayimoni, turacecekesha imbaraga z'umwijima, turarimbura, turasenya, turavunagura, turarimbura, turasenya, turakubita hasi, mu izina rya Kristo. Byiringiro bizima, Mwami w'abami, Nyiringabo, Mana duhagurutse, Mana dushyigikire, dushyigikire Mana, Mana dushyigikire, Yesu dushyigikire, mu izina rya Yesu. Mana gira ushyigikira uyu mugoroba, Mana gira urengera uyu mugoroba, mu izina rya Kristo. Uwiteka Mana, turizeye uyu mugoroba Mwami yuko amazina yacu Mana yahinduka, turizeye uyu mugoroba Mwami yuko wagira icyo ukora, turizeye Mana uyu mugoroba ko Mana Nyiringabo uhari kugira ngo ukore, urahari kugira ngo wigaragaze, mu izina rya Kristo. Mana urahari Data, urahari, urahari Nyiringabo, urahari Mucunguzi, urahari Mwami w'abami, urahari ibyiringiro bizima, urahari Mutangabugingo, urahari Imana yo kwizerwa, urahari Imana yambaye, urahari Imana ikomeye, urahari ibyiringiro bizima, urahari Data, urahari gukora Mana, urahari gukora, urahari gukora Yesu, urahari gukora Mana, urahari gukora Yesu, urahari gukora, urahari gukora Data, urahari gukora Mana, urahari gukora Yesu, urahari gukora, mu izina rya Yesu. Mana kora, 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 kora Data Mana, kora Nyiringabo, kora Mucunguzi, kora byiringiro bizima, kora Mutangabugingo, kora Mana ihambaye, kora Mana ishobora byose, mu izina rya Yesu. Mana hindura, hindura Mana ibyaze guhinduka, hindura Mana ibidasobanutse, mu izina rya Kristo. Byiringiro bizima, gitare cy'amahanga, Mana y'imbabazi, Mana yo kwizerwa, Mana ishobora byose, Mana ikora ibitangaza, Uwera Nyiringabo, Uwera Mucunguzi, Uwera Mwami w'abami, Uwera byiringiro bizima, mu izina rya Kristo. Jehova Jire, Jehova Rafa, Imana ikomeye, Imana yo kwizerwa, Imana ihambaye, Imana ikora ibikomeye, byiringiro bizima, gitare cy'amahanga, mu izina rya Kristo. Urashobora, urahambaye, ugira neza, uri uwo kwizerwa, urashobora Mana, urahambaye Data, urahambaye Mana. Mana, urahambaye Data, urahambaye Mana, urahambaye Yesu, urahambaye, urahambaye Data, urahambaye Mana, urahambaye Data, urahambaye Mana, urahambaye Yesu, urahambaye Nyiringabo, urahambaye Data, urahambaye Yesu, urahambaye, urakomeye, uri igitangaza, urashobora, urakiranuka, ugira neza, uri kwizerwa, uri guhimbazwa, uri gushimwa, uri guhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Ntawe wasa nawe, ntawe uhwanye nawe, uri igitangaza, uri Imana, uri uwo kwizerwa, urakomeye, uri igitangaza, urashobora, urakomeye Mwami, mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Imbaraga zawe zikomeye, icyubahiro cyawe Mana, imbaraga zawe Data, imbaraga zawe Nyiringabo, imbaraga zawe Data, imbaraga zawe Mwami, imbaraga zawe Yesu, imbaraga zawe Nyiringabo, imbaraga zawe Data, ubuntu bwawe Nyiringabo, icyubahiro cyawe Nyiringabo, kugira neza ko Nyiringabo, imbaraga zawe Nyiringabo, ubuntu bwawe Nyiringabo, mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Mwami Imana Nyiringabo, wigaragaze nk'Imana, wigaragaze Data, wigaragaze Mucunguzi, wigaragaze Mwami w'abami, wigaragaze byiringiro bizima, mu izina rya Kristo. Mana, uturengere, uturengere Mana, uturengere Data, uturengere Nyiringabo, uturengere Mucunguzi, uturengere Mwami w'abami, uturengere byiringiro bizima, mu izina rya Kristo. Mana nshobora byose, twizeye imbaraga zawe, twizeye imbaraga zawe Data, twizeye imbaraga zawe Mana, twizeye imbaraga zawe Yesu, twizeye imbaraga zawe Mana, mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Mana, ndasengera umugore n'umugabo, ndasengera umwana muto, ndasengera Mana umusore n'inkumi, mu izina rya Kristo. Uwiteka Mana, ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ntabwo ribeshya, mu izina rya Kristo. Mwami Imana Nyiringabo, ugaragaza urukundo rwawe, ugaragaza imbaraga zawe, ugaragaza icyubahiro cyawe, mu izina rya Kristo. Mana, wigaragaze, Mana weshe icyubahiro, Mana wigaragaze uyu mugoroba. Turatura imbaraga, imbaraga zikiza, turatura imbaraga, imbaraga zihindura, turatura imbaraga, imbaraga zirema ibihe, mu izina rya Kristo. Turatura imbaraga, imbaraga zihindura, mu izina rya Kristo. Mwami Imana Nyiringabo, ubushake bwawe Mana bugaragare, imbaraga zawe Mana zigaragare, icyubahiro cyawe Mana kigaragare, kugira neza kwawe Mana, ubuntu bwawe Mana ishobora byose, imbaraga zawe Mana isumba byose, imbaraga zawe Mana yo kwizerwa, imbaraga zawe Mana ihambaye, imbaraga zawe Mana ikomeye, imbaraga zawe Umucunguzi, imbaraga zawe Umutangabugingo, imbaraga zawe Mwami w'abami, imbaraga zawe byiringiro bizima, mu izina rya Kristo. Mwami Mana, turagushimiye, uhimbazwe, uhabwe icyubahiro kubw'ubuntu bwawe, kubw'imbabazi zawe, kubw'icyubahiro cyawe, kubwo kugira neza kwawe, kubw'ubuntu bwawe Mana, kubw'imbaraga zawe Mana, kubw'icyubahiro cyawe Mana, kubwo kugira neza kwawe Mana, mu izina rya Kristo. Mwana y'imbaraga, Mana ishobora byose, Mana ikora ibikomeye, Mucunguzi ibyiringiro bizima, gitare cy'amahanga, Mana ikomeye, Mana iyambaye kandi Mana ishobora byose, mu izina rya Kristo. Mwana, turagushimiye, turaguhimbaje, tuguhaye icyubahiro, kuko uri Imana, kuko urahambaye, kuko urashobora, kuko ugira neza, mu izina rya Kristo. Turacecekesha imyuka mibi, imyuka y'abagome, imyuka y'abagambanyi, imyuka iturwanya, imyuka itunaniza, mu izina rya Kristo. Turayirimbura, turayisenya, turayivunagura, turarimbura, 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 turayirimbura, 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 turayinaniza, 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 mu izina rya Yesu, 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 turayinaniza, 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 mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, turayinaniza, turayinaniza, mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu. Mana kora, Mana kora, Mana kora, ubushake bwawe Mana bugaragare, imbaraga zawe Mana zigaragare, icyubahiro cyawe Mana kigaragare, kugira neza kwawe Mana ugaragare, mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Byiringiro bizima, gitare cy'amahanga, ntago tuzapfa, tuzarama, ntago tuzapfa, tuzarama kugira ngo tuvuge iby'imbaraga zawe, ntabwo tuzapfa, tuzarama kugira ngo tuvuge iby'imbaraga zawe, ntabwo tuzapfa, tuzarama kugira ngo tuvuge iby'imbaraga zawe, ntabwo tuzapfa, tuzarama kugira ngo Mwami tuvuge iby'imbaraga zawe, ntabwo tuzapfa, tuzarama kugira ngo Mana tuvuge gukomera kwawe, mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Urakoze Mana, urakoze Mana ikora ibikomeye, urakoze Mana ikora ibitangaza, urakoze Mana ishobora byose, mu izina rya Kristo. Mwami, turagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza, Mwami turagushimiye kubw'uyu mwanya w'agaciro, Mwami turagushimiye kubw'uyu mwanya ukomeye mu buzima bwacu. Urakoze kuko uri Imana, izina ryawe rishimwe kandi Mwami rihimbazwe, uhabwe icyubahiro Data, ushyirwe hejuru Nyiringabo, kubw'ubuntu bwawe, Kubw'imbabazi zawe, kubwo kugira neza kwawe Mana, mu izina rya Kristo. Uri igitangaza, urashobora, urahambaye, urakomeye, uri uwo kwizerwa, kandi Imana uri uwo guhabwa icubahiro. Mu izina rya Kristo ubishimirwe kandi ubihimbarizwe Mwami, kuko uri Imana ikomeye kandi kuko uri Imana igira neza. Ishimwe n'ikuzo Mana bikugarukiraho uri mu ijuru. Turagushimiye, turaguhimbaje, tuguhaye icubahiro. Urakoze Mana, urakoze Data, urakoze Nyiringabo, urakoze Mucunguzi, urakoze Mutangabugingo, urakoze Mana ikomeye, urakoze Mana ihambaye. Izina ryawe rishimwe kandi Imana rihabwe icubahiro mu izina rya Yesu. Imana ibagirire neza, Imana ibiteho, Imana ibiyereke mu izina rya Kristo. Ndabifuriza kuba mu nzu y'Imana, ndabifuriza gutegereza mu nzu y'Imana, ndabifuriza mu izina rya Kristo gutegereza Imana. Haleluya! Igihe cyawe Imana izagisobanura, igihe cyawe Imana izakigaragaza mu izina rya Kristo. Ntabwo uri wenyine, Imana irahari ku bwawe kugira ngo igutsindishirize, kandi Imana y'amahoro kugira ngo ihaze kwifuza kwawe mu izina rya Kristo. Ubuntu bw'Imana n'amahoro bikomeze kubana namwe mu izina rya Kristo. Ndavuze ngo akira igitangaza cyawe. Niba wizera uragifata, niba wizera urakibona. Uyu mugoroba, rino joro bwajya guca, haleluya, impundu zikavuga. Niko ijambo ry'Imana rivuga ngo hari igihe twaraturira ngo ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Reka impundu zivuge mu buzima bwawe mu izina rya Kristo. Ibyagutereranaga, ibyakutwaraga hirya no hino, mu izina rya Kristo Imana ikurengere, Imana igutabare kandi igutsindishirize mu izina rya Yesu. Ubuntu bw'Imana n'amahoro bikomeze kubana namwe. Umugisha w'Imana mu izina rya Kristo utwariye mu buzima bwanyu, kuko Imana twizera, Imana dusenga ni Imana ikomeye kandi ni Imana yo kwizerwa. Mu izina rya Kristo w'i Nazareti, ikiganza cy'Imana, imbaraga z'Imana no kugira neza kwayo mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Takwe mwuka w'ubusinzi, vuga ngo mu izina rya Yesu, pfukama, pfukama bature. Izina rya Yesu, toka daimon, in the name of Jesus. Toka mwuka abadayimoni mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. The rebo shikata remonde rebakata rebo sheketa ya mande rebo, mu izina rya Yesu. Lekota ya mande rebo lekata ya, mu izina rya Yesu. Imana ibahaze ibyiza, Imana ibahaze ibyiza, Imana ibatsindishirize, Imana ibiyereke kandi ibigaragarize mu izina rya Yesu. Mugubwe neza mu Mwami. Nahejo mu gitondo muri Nibature, muri Morning Glory, turi kumwe namwe mu izina rya Yesu, kugira ngo Imana idutsindishirize kandi Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu. Mugubwe neza, amahoro y'Imana bane namwe, ubuntu bw'Imana bukomeze kubana namwe mu izina rya Yesu. Izina ry'Uwiteka rihabwe icubahiro. Turabashimiye mu izina rya Kristo kwihangana ndetse no gutega amatwi ijambo ry'Imana ndetse no kubana muri uyu mwanya kugira ngo dusengane isengesho. Ubuntu bw'Imana bubane namwe kandi ikiro cy'Imana gikomeze kubambara mu izina rya Kristo. Mwari kumwe na Pastor Innocent. Mugubwe neza mu Mwami. Shalom, shalom.